ngo murabyibonera hano kuri video ko byari bicika, byari ibibazo bikomeye cyane mu murenge ubwo pasteur yageragezaga gukora ubukwe gusezerana n'undi mugore ataye umugore babyaranye abana bane ariko bikaza kumubyarira ibisusa. Ibi ni byabereye mu karere ka Nyabihu. Uyu ni umupasteur wakoze amahano ni mu gihe hashize iminsi rwose hagenda hagaragara abagabo bari guta abagore babyaranye abana benshi ndetse bagasanga abandi bagore ugasanga bikomeje kugenda bibibazo. Uyu mupasteur we yataye umugore babyaranye abana bane asanga undi mugore umaze gutandukana n'abagabo batatu. Nakaga nakandare, reka turebe uko byagenze ubwo bari bagiye gusezerana mu murenge. Uyu mugore agahita abivanga bikarangira gusezerana bibanje guhagarara doko byaje kugenda ibyo giye kwagezaho gatanu kuri gatanu ni Pilot Rwanda. Niba utarakanda subscribe ikare kuko ngugezaho amakuru menshi bagiye atandukanye, amakuru abayibanda ku myidagaduro imicyo ndetse nari menshi abagenda cicikana hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda. Reka tunyarukire kuri inkuru yose mbagezeho idonido ry'aya makuru yose uko yakabaje. Umupasteri wo mu itorero rya Zion Temple witwa Ntacyo Zabatwara Jean Baptiste yatanye umugore abana bane asanga undi ukora umurimo wo kuririmba mu itorero ndetse akaba ari na dirija wa korali yabanagamo n'uyu mugore wasigiwe abana bagera kuri bane nk'uko amakuru dukesha ikinyamakuru isezerano.com abitangaza. Ibi byabereye mu karere ka Nyabihu mu murenge wa Rambura kuri uyu wa kane tariki ya 30/2021 aho Pasteur Jean Baptiste yaragiye gusezerana n'undi mugore witwa Musabye Maria Claudine akaba n'umukristo mu itorero uyu mugabo abwirizamo rya Zion Temple. Ariko biza kubanza gukomwa mu nkokora n'uwari umugore w'uyu mugabo wavugaga ko atasezerana atabanje gukemura ibibazo bafitanye birimo iby'abana bane babyaranye. Uyu mugore wa mbere Beatrice Mukamurego avuga ko ubusanzwe yari yarasezeranye n'umugabo we imbere y'Imana mu itorero ryitwa Church of God in Christ mu mwaka w'2008 ariko batari barasezeranye imbere y'amategeko, ikaba ari nayo mpamvu agiye gusezerana n'undi mugore mu mategeko. Nk'uko yabitangarije ikinyamakuru Isezerano dukesha iyi nkuru, yavuze ko yabyaranye na Jean Baptiste abana bane ndetse uwa mbere ko bamubyaranye mu mwaka w'2010 gusa nyuma aza kumenya ko agiye gushyingiranwa n'undi mugore baririmbana muri korali dirija we witwa Claudine ahita atangira gukurikirana aya makuru. Beatrice ati namenye ko agiye gusezerana n'undi mugore mbanza kugira ngo barambeshya gusa nza kubikurikirana neza ndetse mbazushinzwe irangamimerere ku murenge etat civil ambwira ko abo bantu baranzwe mu bazasezerana imbere y'amategeko kuwa kane tariki ya 30/2021 nibwo byabaye gusa aza kugira ibyo yemera bijyanye no kurera abana. Uyu mubyeyi avuga ko byatangiye amenya ko abana batanditswe mu irangamimerere kandi uko babyaraga yarabonaga umugabo afata ibipapuro byo kwa muganga akamubwira ko agiye kwandikisha abana, ariko nyuma aza kubikurikirana asanga atarigeze abikora bikaba no mu mpamvu nyamukuru zatumye azana abana ku murenge bari bagiye gusezeraniraho. Beatrice akomeza avuga ko usibye kuba uyu mugabo amutanya abana bane uwasanze nawe asanzwe ari umugore akaba amaze gutandukana n'abagabo bagera kuri batatu abapasiteri basezeranye akaba ari uwa kane bagiye kubana. Avuga ko nawe atarabizi ko umugabo we yinjiye Claudine ko yabimenya bibwiwe n'uwari umugabo we amubwira ko iminsi yose yari yarabuze umugabo we yabanaga na Claudine. Gusa uyu mugabo yabanje kubihakana avuga ko bamubeshyera ariko adacika umweru bahita barangoma azasezerana mu murenge. Yavuze ko bigoranye uyu mugabo wiyemeye imbere y'amategeko ko abo bana arabe nubwo yari yabanje kubihakana ariko bagakizwa n'uko uwo mubyeyi yari yitwaje amafishi yakingirije abana ndetse handitseho amazina y'ababyeyi bombi ahita abyemera ndetse yemera kuzajya atanga ibihumbi 20 bya buri kwezi byo gutunga abo bana kandi ko azajya abishyurira ishuri akabambika ndetse akishyura n'ubwo ishingize mu kwivuza mituelle de sante. Gusa nubwo pasteur yemeye ibyo byose
umugore we avuga ko abona ko yabikoze agira ngo yikize ubuyobozi abone uko asezerana n'uwo yakunze. Ibi abivuga abishingira ku kuba mu myaka itatu ishize ntacyo yamariye umuryango we ko abana batungwaga nawe, cyane ko umugabo yabaga yaragiye kuko ngo mu kwezi yahabaga inshuro zitarenze eshatu gusa. Ati mu gihe cyangwa mu rugo tariki ya 16 mata 2020 yafashe urugendo aragenda atubwira ko agiye gupagasa, ariko biza kugaragara ko yabanaga n'undi mugore utari Claudine basezeranye mu murenge, ndetse aza kunyemerera ko babana ndetse akaba nawe ari umukristo muri Zion Temple. Niyo mpamvu rero mvuga ko nakizere mfite ko ibyo yemeye azabikora. Akomeza agira ati nubwo yajyaga muri abo bagore bwose sinigeze mbona aho ahagarikwa cyangwa ngo asezere ku nshingano yari afite mu itorero, kugeza amaginga ya yarakijya mu rusengero agatanga amabwiriza abakristo bakayakurikiza. Gusa njye nk'ababazwa bikomeye cyane no kubasebya izina ry'Imana. Ibi bivugwa na Beatrice kandi bisumangirwa na bamwe mu bakristo n'abaturanyi babo bavuze ko bibabaje cyane kubona umuntu bafataga nk'icyitegererezo ari ukoze ibintu nk'ibyo agasiga abana bane agasanga undi mugore. Bavuga ko bitari bikwiye ku mukozi w'Imana kandi ko usibye Imana izareberera abo bana nawe atazatinda kubona ko ahemutse kandi yibeshye. Kuri iki kibazo umunyabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rambura Camille Georgette yavuze ko byabaye ikibazo ubwo bari bagiye gusezeranya nacyo bazantwara Jean Baptiste na Musabye Maria Marie Claudine, kuko hari umugore wahise azana abana avuga ko ari abo yabyaranye n'uyu mugabo, bituma baba baretse kubasezeranya barabanza bashyira mu muhezo kugira ngo ikibazo cyabo gikemurwe. Ati tumaze kumenya iki kibazo twabashyize ku ruhande kugira ngo twumve impande zombi, maze uyu mudamu asaba ko icyambere ashaka ari uburenganzira bw'abana be, cyane ko natwe aricyo kibanze twabonaga gikenewe. Yongera asaba ko atasezerana ivangamutungo rusange kuko hari imitungo babonye bari kumwe ko yasezerana ivangamutungo muhahano, ndetse impande zombi zirabyemera. Akomeza ati umugabo yemeye abana ndetse twabasezeranyije tumaze kwandika abana mu irangamimerere, ndetse yemeye inshingano zose yasabwe ku bana be, yemera ko azajya atanga ibihumbi 20 bya buri kwezi, ndetse akishyurira amashuri yabo, ni ukuvuga akishyurira abana amashuri yabo, ndetse akanabatangira mituweli, akanabambika imyenda, ni ukuvuga ngo imyambaro yabo ikabimure. Uyu muyobozi kandi akomeza avuga ko kuba ashatse undi mugore bidakuyeho inshingano afite ku bana be, cyane ko imikurire y'umwana akeneye urukundo rw'ababyeyi bombi. Avuga ko amadini n'amatorero ari abafatanyabikorwa bakomeye b'umurenge kandi bagira uruhare rukomeye mu gukemura ibibazo abaturage baba bafitanye. Twashatse kumva uruhande rwa pasiteri nacyo bazantwara Jean Baptiste ngo tumenye icyo abivugaho n'impamvu yatumye asiga abana bane agashaka undi mugore, ariko ni dukundira mu gihe aza bagize icyo dutangariza tuzabibamenyesha. Ari ngira ngo nkuko mubyiyumvira murumva ko ari ibintu bikomeye cyane aho pasiteri asize umugore w'abana bane babyaranye abana bane akisangira undi mugore nawe watandukanye n'abagabo batatu akaba agiye kuba umugabo wa kane umwinjiye. Ngira ngo murabyumva neza rero ko ari ibintu bikomeye cyane byabereye muri akarere ka Nyabihu, aho uyu mupasiteri wa Zion Temple yakoze ibara rikomeye cyane, ndetse bikaba ari bikomeje kugenda bivugwa ku mbuga nkoranyambaga mu gihugu cy'u Rwanda. Mu bitangaza bakuru byano mu gihugu cy'u Rwanda bakomeje kugenda bavuga kuri iyi nkuru uko yakabaye. Gusa andi makuru yose aragenda akurikira, aragenda nyabashakira kanjye n'inyabagezaho gatanu kuri Gatoni Pilot Rwanda, aho umenyereye gusanga amakuru menshi bagiye atandukanye, amakuru bayibara ku myidagaduro, imikino, ndetse n'andi makuru menshi bagiye atandukanye abageragerwaho hano mu gihugu cy'u Rwanda. Icyo usabwa ni ukara subscribe ubundi ukajya ubona amakuru yose gatanu kuri gatanu akajya kugeraho uruko na prodinzi nkuru ubona makuru akakugeraho. Ujye wibuka ukanako kuzigira ka notification like ugatanga ibitekerezo nabyo biba bikenewe cyane.